bite meze neza eh babanye natwe mu kiganiro niki wabwira abadukurikiza babwire ngo hi guys umeze bo witwa ndo hanyuma rero kuba bituma mukura umwe ntahari rundi nyine umwe natererana undi ngo bwa ari umugabo nabica ajye gushaka amafaranga turi eh ngo umugabo ngo no mutwe w'urugo ndoko eh boyfriend wawe cyangwa se umugabo wawe ugomba guhangana n'ibibazo wenyine ngo uraho tuje utagireje kwakira ibisubizo no ni gute ibibazo muhura nabyo muri relationship byababera imbarutse noneho yo gukora cyane kugira ngo mwiteze imbere yego niba wenda wabaye fired ku kazi bakwirukanye se kubera impamvu runaka yego wijyaho ngo ugire depression ngo ubumbuze akazi ngiye kubaho gute cero wanjye niba namusohokanaga cyangwa se niba namufashaga mu tubazo wagiye kunca inyuma yishakira abandi bamufasha mukwe ngiki kintu cya mbere gukura kubasha kumenya uburyo bwo guhandoringa ibyo bibazo ikindi kintu cy'ingenzi wenda kuri icyo ngicyo waruvuze burya buri umuntu waciye mu kibazo iyo kigarutse ubutaha abafite uburyo bwo kugicamo. Hello guys, how are you doing? Hi Rwanda, mumeze mute twagarutse ni ba bantu banyu ni wa muhungu wanyu ni wa mukobwa wanyu nge ndi muhile psychologist nagarutse nka Mr. Ruganze pia umeze ute neza neza cyane aha suza badukuriki. Hello friends and family, how are you feeling today? Yeah, turagarutse ndi Miss Ruganze aka FF turagarutse mu kiganiro cyacu Ruganze nkuko bisanzwe mukuru dutere mwegereye no mudutega amatwi tubane namwe neza cyane gatanu kuri gatanu turabakunda cyane. Ehe, ari akantu ko gukurura dutebe niko kanze. Ehe, begeze hino kugira ngo babyumve neza. Sije gukurura gatebe. Toro da kantu ka AKA. Eh. Tumaze kugira za AKA. Of course. Ruganze, it's a nishema kuri twe kuba tuganira kuri izi ngingo zitandukanye zijyanye n'imibanire n'urukundo burya ikintu cy'ingenzi duhora tubibabwira si uko turi inzobere zidasanzwe ahubwo ni uko tuba tugira ngo tugire ute dusangire ubumenyi dusangire amakuru hari ayo tuba tuzi njyewe ubwanjye hari ibyo nakoresha nize bufashisha n'ubundi abandi ariko burya mwebwe ubwanyu burya muba mufite ingingo ko muba muri kuri tere muba muzi uburyo ibintu bigenda ushobora kuza ukambwira uti ndatandukanye n'umukunzi wanjye nkakubwira nti byagenze gute tukaganira tukareba ibisubizo ariko nyine ni wowe uri kuri tere buriya bari badukurikira ni bo bari kuri tere cyane hari ababa barashakanye hari ababa bari mu rukundo usanga rero ni bo bafite amakuru menshi gusa icyo dukora buryo iyo ufite amakuru hakagira umuntu uza akagucira ku mayange y'uburyo ayo makuru wayabyaza umusaruro ari ibintu byiza bari ibintu byiza cyane How are you feeling, Fe? I'm feeling better. You're feeling better. Urumva umeze neza umutima urakomeye cyane. Meze neza. Ufite inkuru yo kubara? Umutima uratera neza. Ufite byinshi byo kuvuga. Ufite byinshi byo kuvuga. Okay. Reka mbe nasangiza abakunzi bacu ingingo tugiye kuganiraho no munsi mu kiganiro cyacu Ruganze TV show y'uyu munsi. Hanyuma rwose uze kutubwira ko byinshi kuri ibyo ngibyo ufite nyine muri ayo magambo yo kubara turaba turi kuganira sasa tuganira ku mapoint menshi tuganira kuri topic nyinshi ariko n'ubundi zigamije kubaka imibanire tuganira ku ngingo ijyanye n'imibanire sibyo ko tujye tugira n'ibiganiro n'ubundi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe tukaganira hari amakuru ngenda mbagezaho burya tuzaye tunagirana na session tuganira n'ubundi n'inzobere zigiye zitandukanye ku kintu kijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ariko hagati aho ntago bisigana cyane n'imibanire ni nayo mpamvu rero ingingo nk'izi ngizi tugenda tuzizana tukagiraho ibyo tuganiraho tukagiraho ibyo tunoza dusangira ubundi ubuzima bukarushaho kugenda neza cyane hanyuma fiyete mbaza ngo tuzaniye iki ku meza ariyo no munsi tubazaniye iki ariko rupari igiye kubivuga ngiye kugushoza ababyita gushoza urugamba
uri no muri terere cyane ubyumva cyane. Sasa hari ibibazo amakupla ahura nabyo. Ibyo bibazo rero ubwabyo nyine biba bihara already byashe, sibyo? Bya byashe ariko se bimarira iki amakupla? Undi babije ngo bibisenye couple cyangwa babije ngo hari cyo couple yabimaze. Of course niba uhuye n'ikibazo muri relationship ntago cyakabaye intandaro kugira ngo ibyo arimo bisenyike ahubwo cyakabaye kigutiza imbaraga kugira ngo ugikure misomo. Yego. Deja wafata umuhanda ugakomeza ukigira kuri icyo kibazo wahuye nacyo kugira ngo ukirwanye kwagikura misomo nyine kugira ngo ahazaza hazabe hameze neza cya kibazo n'ikinaza uzaba warize kucyakira no kukiba mukakinyuramo neza warize kucyakira ukomoje kukantu k'ingenzi cyane gukura misomo ubundi nyine ibibazo already biba bihari kubi bibazo bihari si ikibazo ahubwo ikibazo ibi bibazo birasigira umuntu iki? Yego. Nka couple rero ntago turi buze kuba specific ku bantu muri rusange twe turaza nka couple kubera ko nyine ikiganiro ruganze kijyanye n'imibanire hagati y'umuntu n'undi bari mu rukundo. Rero nk'abantu bakundana nk'abantu bashakanye cyangwa se batarashakana nimba muhuye n'ibibazo muhuye n'izo mbogamizi nk'uko hari ubivuze. Niki kigiye ku icyo kibazo kigiye kubasigira? Yego. Haraba tabasha kubikomforta cyangwa se guhangana nabyo bikaba byabatandukanye. Asanga rero icyo twari tugamije suko ikibazo cyiza kikagora couple kugeza aho batandukana. Ahubwo icyo biba bigamije icyo kibazo muri zanzira zose twagiye tuganiraho uri kwa gushaka ibisubizo kwa kuganira kugira ngo muhandoringe ikibazo. Noneho ni iki kiri buze kubasigira nyuma? Yego. Mumaze kugikemura. Yego. Nka fiete wenda nkoresheje urugero ufite umukunzi murashwanye muhuye wenda ari kuguhora ko wenda umuca inyuma n'urugero. Sibyo? Uri bubabare nti mutaga urugero cyangwa ndwitange. Oya nta kibazo. Yego. Wenda umukunzi wawe ari kuguhora ko wamuca inyuma n'urugero wenda hari agasaga mwahuriyemo. Okay, murabicoce muraganiriye birangiye bigaragaye ko nta kibazo cyabaye. Ubwo haba hajemo akantu ko kutizerana. Yego. Iyo kese ku bantu bakundana ubundi bahita bayifatirana. Ubundi niki ibi bintu byadusigira kugira ngo ntibizongere ko. Ubundi ni nayo purpose yo kugira ngo ibibazo cyangwa se challenge couples bikoreshe nk'intwaro yo kugira ngo bakomeze ya relationship aho kugira ngo either ibyo izo challenges basenye. Yego. Ndabeshya? Ntabwo ubeshya. Aha. Hanyuma rero ikindi kintu buriya turabanza tunabitandukanye hari challenge ziza ziri external donc ziza zitabaturutseho hari na challenges ziza ziturutse ku bantu bakundana. Burya nshobora kuba nkundana nawe tugashwana. Yego. Hari biba bitumye dushwana. Hari igihe dushaka gukundana tugahura n'ubukene tukaba block. Sibyo? Simboneyo cyangwa se ntubone njyewe simbona uburyo bwo gusohokana cyangwa se wese ubona uburyo bwo kunsohokana kubera ko buriya abakundana bose baba bafite ubushobozi bwo kwitanaho. Ugasanga rero iyo ibyo bitabayeho nyine kubicamo birabagora. Sibyo? Kubicamo birabagora. Iyo rero bimeze gutyo hari ukuntu murwana urugamba mugafatanya mukabanza mugasuzuma ibibazo mufite mukabanza mukareba dufite icyo kibazo turagikemura gute n'udusimirize cyo turagikemura gute ya sibyo n'ibyo n'ibyo gute sibyo n'ibyo gute pie. Of course niba ufite boyfriend cyangwa girlfriend mugahura na situation ituma mutumvikana ushobora kuba ikibazo ushobora guterwa n'abari bari mu matwi akubwira ati mushore wawe akora bino na bino hanze aguca inyuma cyangwa se ukumviriza abantu akubwira se burira umuntu umeze kuri yaguca na guca bla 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 nyine koko ukabiti ugaha umwanya babandi badashaka ko mukomezanya relationship nini ukababara ikintu kibi kibazo cyacyo cyose ushobora kubura amafaranga ariko ikintu cyiza ntuzafata umwanzuro wenyine muri relationship uzafate uwo mukunzi wawe mwicare mubiganireho
ushobora wenda kuba wanumvisha ibindi bitari byo ariko wewe wenda ari nandi makosa kuko afite ko bayakubiye nabe yego cyangwa se baramubeshyera ikibazo mu cyumve mu kivi muzi mu gisesengure mu kiganireho muri uko kukiganiraho uzababara ariko niba udashaka gutakaza umukunzi wawe ca bugufi mu biganireho kugira ngo mushake igisubizo cya cya kibazo kugira ngo ejo n'ejo bundi kitazagaruka kuko nikigaruka bizaba bibayesa kirirego kuko umwanzuro mwafashe bwa mbere ntabwo uzaba ukomeyeho yego okay utubwiye ingingo nziza reka dukoresha ingero kugira ngo ibintu bize kurushaho koroha ndetse no kutubona uburyo tubihuza n'uburyo n'ubuzima busanzwe abantu basanzwe bacamo ubundi zi challenge tuzishyira muri kategori ebyiri hari challenge hari ibibazo mwa mutiteye hari ibibazo ubundi mwa mutiteye hari n'ibibazo mwa mwiteye yego bya bindi wenda twavugaga kugufuhirana kutizerana kugusanga mugenzi wawe mu ikosa runaka izo ni challenge mwebwe uganye mwa mwagize mu ruhare reka twibande cyane kuri za challenge mwa mutagize mu ruhare n'ubukene muhuye n'ubukene muri block wenda se umwe muri mwe avuye ku kazi wenda kabafashaga wenda mwarashakanye se cyane muranashakana ariko hari uburyo akazi kumwe kabafashaga izo ni urugero rwa challenge mwa mutiteye izi challenge ubu bukene nubihe buryo ibi bibazo bishobora kuba nk'uburyo bwiza nk'amahirwe kuri couple yo gukura yo gutera imbere donc akugira ngo ubwo bukene cyangwa se uko kubura amafaranga bigira ingaruka kuri relationship cyangwa se ku rukundo rwanyu ni gute noneho ubwo bukene bwababera nk'iturufa ahubwo yo kwavanza cyangwa se yo gukomeza rwa rukundo reka tukijyane muri uwo murongo yego ni gute ibibazo muhura nabyo muri relationship byababera imbarutso noneho yo gukora cyane kugira ngo mwiteze imbere yego niba wenda wabaye fired ku kazi bakwirukanye se kubera impamvu runaka yego wijyaho ngo ugire depression ngo ubumvise akazi ngiye kubaho gute cyane wanjye niba na musukanaga cyangwa se niba namufashaga mu tubazo wagiye kunca inyuma yishakira abandi bamufasha okay umukunzi wawe kugira ngo utamutakaze shakisha cyane wikwicara hasi witekerezeho cyane ugira ama depression banyirukanye mu kazi uhere mu bibazo gusa haguruka ugende ushaka ibisubizo yego ushaka ibisubizo yego donc ubwo ni uburyo bwa mbere bivuze ngo za challenge bya bibazo bishobora kubera amahirwe abakundana yo gukura yo process yo gushaka ibisubizo buriya ni ugukura ntabwo wakwibagirwa umuntu wagufashije kuzamuka uva mu rwobo rw'ibibazo noneho ngo nugera mu bisubizo wumva uridegembeje umureke niba ko umuntu umukunda urukundo nyakuri akaba yarakwihanganiye mu kibazo runaka deja kinakomeye ikibazo cyo kubura amafaranga muri relationship kiragoranye ntabwo ari benshi babyihanganira abenshi bataba bava muri relationship bakajya ahandi niba koko umuntu yarakwihanganiye ntabwo umuntu hari umuririmbyi yaravuze ngo ngo wangumyeho abandi bantaye wanyiyegereje abandi bampunga unanjye sinzagutenguha of course niba umuntu koko yarakwihanganiye muri cya gihe wari uri mu bibazo nawe ubwawe wumva wiyanze akakuba hafi kuvuga ati sheri humura bizagenda neza reka turwane dukomeze nyuma bigacamo koko bikagenda neza ntago watu ntago nyuma nubwo wamwanga igihe kizagera wicira urubanza uriya muntu yaranyihanganiye yagumanye nanjye nta kintu mfite none ni gute ngize ikintu ngeraho aho na umushimishije koko yinjoyinge kuba yaranyihangane ni gute musize iryo ni isomo rya mbere ni amahirwe ya mbere nimba mbyumvishe neza kubasha kugira imbaraga zo kuhaguma kubasha kuba resistant ugakomera ukihangana ukagumya ugaposhinga ukamufasha guca muri ibyo bibazo cyangwa se mukanafashanya ntago tuzi wabahuze wahuye n'ikibazo ariko uwo ari we wese
kufatanya ni ikintu kingi. Uko se murafatanya kugira ngo kuko intambwe imwe ushobora kuba mfite nk'ikibazo se mu maguru nyine wenda amaguru yanjye atari gukora neza cyangwa se ntambaraga mfite intambwe zanjye zikaba ziri bubere ebyiri ariko aho ngaho izanjye zigarukira hahagaze undi we ushobora nawe gutereza inde ebyiri agakomereza kandi aho ziri bugarukire njyewe haracyari ibibazo by'uko niba ari uri inkongi y'umuriro niba ari ikibazo kikibi bibe gihari ndarwana nzitere magere na wa mfata afata izindi anjyana nkure mu kibazo yego ubundi ni nacyo kintu cy'ingenzi ngira ngo abakundana bahe bafashanyamo aho umwe imbaraga ze zigarukira ni hehe zundi ziza zikomerezaho cyangwa se mwese mukanazihuza ngiki kintu cy'ambere gukura kubasha kumenya uburyo bwo guhandlinga ibyo bibazo ikindi kintu cy'ingenzi wenda kuri icyo ngicyo waruvuze burya buri umuntu waciye mu kibazo iyo kigarutse ubutaha abafite uburyo bwo kugicamo kubera ko umuntu waciye ahantu hagoranye abaza uburyo yahaciye bivuze ngo uko mu mucana muri ibyo bibazo nk'abakundana iyo byongeye kugaruka mu bicamo neza cyane hari n'igihe umuntu ahura n'akabazo agacika intege ariko uwo bari kumwe wa undi umuba hafi akamubwira ati ibuka cyagihe kuntu byari bimeze n'ubu rero gerageza ushakemo imbaraga ndahari ku bwawe dufatanye na cya gihe byagenze neza nyine kubera ko byababere isomo n'intangiriro yo kwihangana no gufashanya nabwo bikagenda neza hari igihe umuntu aba yabuze ukwizera yumva yihebye yumva ubuzima burangiye ariko umukunzi we akamubera ikibatsi cyo kugira ngo akomeze azamuka twaze urababara ukananyerera ugasubira inyuma ukagwa kuko ukongera ukabyuka mugenzi yawe yahari murafatanya yego ikindi kandi nubona ugeze ku ntsinzi yego ntukadamarare jya wibuka aho wanyuze yego ukore cyane kugira ngo bya bibazo bitazongera kugarukira kandi aho ugeze wakabaye ufite amahirwe yo kwiteganyiriza kugira ngo nibinagaruka bizasange hazitiye. Okay, that's the first things tugomba kwigira muri challenge duhara nazo nk'abantu bakundana kubasha gukura kubasha kubicamo nyine mukungu kubundi buryo bwo guhangana nabyo mugashyigikirana ibyo byose ni ibintu by'ingenzi igihe mwahuye na challenge cyangwa se hari ibintu bigoye muri gucamo nka timu y'abantu bakundana babiri cyo ni ikintu kingenzi ikindi kintu fete ngira ngo wenda tunasorezeho kingenzi kuri iyi ngingo gukemurana ikibazo waza timu wigeze kugikomozaho wenda reka tukitseho ukuntu nacyo ubwacyo by'umwihariko kubasha guhangana niyo challenge nka timu nyine y'abantu babiri bakundana umwe ntaharira undi buri aharira akantu tukigira mu Rwanda bundi ikintu cya gender equality kiri kugenda gikura buri ya principle ya gender equality tuzikintu ivuga ivuga ko igitsina gore n'igitsina gabo bose bafite ubushobozi bwo kugera ku byo bashaka no kwinjoyinga bafite n'uburenganzira bwo kwinjoyinga dok ibijyanye n'ubuzima ku kigero kimwe ego nimba ari ugukunda uko umugabo yakunda umugore cyangwa se umukobwa uko umuhungu yakunda umukobwa ni nako umukobwa yakunda umuhungu cyangwa se umugore agakunda umugabo ndetse n'ibyo bagirirana bose bafite ubushobozi bwo kubikora niyo mpamvu rero guca muri ibyo bibazo nka team ni ikintu gishoboka cyane ndetse kinabafasha kwabonye ko iyo mubiciyemo iyo mufite challenge n'abantu bakundana bituma mukura hanyuma rero kuba bituma mukura umwe ntaharira undi nyine umwe natererana undi ngo bwa ari umugabo nabice ajye gushaka amafaranga ngo umugabo ngo ni umutwe w'urugo ngo boyfriend wawe cyangwa se umugabo wawe ugomba guhangana n'ibibazo wenyine wowe uraho utuje utegereje kwakira ibisubizo no mujyane nimba ari no gushaka amafaranga muyashakane nimba ari no gufasha abana kwiga mubafashe
ushakire hana ushakire hari hari gihe wowe aho wanagiye iri buhasanga ndi mahirwe ari butumwe ari butume nawe umuhamagara akaza cyane bikagenda fresh ya bose bafite umugabo umugore umukobwa umuhungu bafite ubushobozi bumwe cyane kwatinga mu rukundo icyo umwe yakora n'undi yagikora cyane ngira ngo nabadukurikiye baraza kuduha ibitekerezo turi kugenda tugana ku musozo mu kiganiro cyacu Ruganze TV show ni ikiganiro tugenda tuganira ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'urukundo imibanire hanyuma ibintu bikarushaho kumera neza cyane bikarushaho kugenda neza cyane fiyete tugana ku musozo ni ikihe kindi kintu cyagakeregeshwa wenda kugira ngo ntaza kukundigana ijambo ushobora kugeza ku badukurikiye kuri ino ngingo iyi ngingo ijyanye no guca mu bibazo nk'abakundana icyo bibasigira cyangwa se uburyo baba bakwiye kubigenza okay kintu nababwira first respect your lover in all situations yes and hold your love tight okay cyatwuvuga ngo ubaha umukunzi wawe igihe cyari cyo cyose mwaba murimo byaba ari ibibazo cyangwa se ari ibyishimo giye kibisubizo mwubahe kandi hold your love tight komeza urukundo rwawe niba habayeho ikibazo wigira gutya ngo yamanike uvemo nyine no hagarara uhangane n'ibyo bibazo kugira ngo kuko ntago watsinda utahanganye ntago watsinda utahanganye wow it's a good advice for sure yeah ubivuze neza cyane ni ikintu kingenzi ni ikintu gikomeye cyane kuba wagumana urwo rukundo karukomeza ibibazo hari giye ibibazo biza umuntu agacika intege umuntu akumva nyine yabivamo ya kumva yabivamo ariko burya kurugumana buryo mubiciyemo ngira ngo twabonye ko hari uburyo abakundana ba celebratinga ibi inzira igoye baba baraciyemo muri wa mwanya wo kwigurira akantu iyo muvuze muti ibi bintu twabiciyemo twemye abantu Yeah, ati of course Imana ishimwe. Mwigurira ka kabiri. Okay. Nago byawura. Eh mwigurira ka kabiri. Guys, turabakunda cyane ikiganiro cyo ni Ruganze TV show ni ikiganiro tugenda tubagezaho buri munsi. Iyo mpamvu tugenda dushishikariza abakunzi bacu baba bakurikirana M254 TV kugira ngo ibi biganiro ntibikabacike. Ndetse n'ibindi biganiro bijyanye n'ubuzima bwo mutwe tugenda dutegura ndetse tukanabagezaho ikiganiro cyo ndakeka burasa kagaruka nakagaruka turi kumwe namwe turi kumwe namwe mukore subscribe kugira ngo tujye tubana buri gihe ndetse basharinge inshuti n'abavandimwe sharinge okay. Basheri basharinge imiryango buri umwe wese bamusharinge basharinge inshuti zawe abavandimwe aho washaringaho ni benshi Guys, bye. Betty, bite. Mesenes. Hey, wabanye natwe mu kiganiro. Ni iki wabwira abadukurikiza? Babwire ngo hi. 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 Hi guys. Umeze bo? Umeze bo. Witwa nde wowe? Witwa Ndayishimiye Gadi. Wiga mu wakanga he? Wiga mu wakanga. Mwa kabiri. Urashaka kuzaba iki? Umusirikare. Eh, urashaka kuzarinda igihugu? Yeah. Thank you very much. Switch off. Yeah. Good. Courage. Ujye wiga fresh. Yego. Sibyo? Eh. Ujye wiga fresh nzaza nguhe ikiganiro warabaye umusirikare. Yego. Wowe witwa nde se? Pa. Pasi. Urashaka kuzaba iki? Wiga mu wakangahe? Wiga mu wakangahe? Mwa mbere. Uzaba iki wowe? Ero shaka kuzaba umuganga. Hey wow, nange ndo umuganga. Ari wange ndo umunyamakuru. Ndo umunyamakuru w'umuganga. Sibyo se? Eh umunyamakuru akora iki? Umunyamakuru akora iki? Atanga makuru. Eh nange nari ndimo ntanga makuru ajyanye ni n'ubuzima. Sibyo? Ureba wanyihishe yitwa nde? Blighty. Meze neza. Bye mubwira abantu badukurikiye ngo bye. Bye. Turabakunda cyane. Turabakunda cyane. Yego.